Les forces régionales d'Afrique de l'Est ont repris le contrôle de Bunagana, une ville stratégique de la République démocratique du Congo tenue depuis plusieurs mois par les rebelles du M23. Les forces ougandaises qui s'y sont déployées doivent établir un point d'appui dans la région, donnant ainsi aux forces du M23 le temps de quitter les lieux. radiyo ubumwe uyu munsi turi ku wa kane tariki cumi n'eshatu z'ukwezi ku wa kane umwaka bibiri na makumyabiri na gatatu tukaba turi muri sitidiyo turi kumwe n'umunyamakuru wacu umunyamakuru wa radiyo ubumwe akaba atubereye hariya hakurya ibunagana aho yashoboye gukurikirana amakuru akomeye cyane kandi acukumbuye ku bintu twabonye aho updf ya uganda ubwo ya minsi yari yarahawe m makumyabiri na gatatu sirashe aradi yari igeze hafi aho ngaho mu itariki mirongo itatu z'ukwezi kwa gatatu twagiye kubona tubona rwose mu minsi ya nyuma y'ukwezi tubona ingabo za uganda zinjiye ku bwinshi hafi ibihumbi bitanu mu gihe hari hateranyijwe igihumbi gusa cyonyine abantu benshi bakaba baribajije batise ibingibi ni ukubera iki byagenze gute reka noneho tubaze umutumirwa wacu umutumirwa wacu akaba ari umunyamakuru utubereye mu karere k'ibiyaga bigari akaba turi kumwe na fisto fisto mwaba mwutumva ngo musuhuze abakunzi ba radiyo umwe noneho dukomeze nko mu kiganiro tugira ibyo tubabaza inshuti za radiyo ubumwe ndabashuhuje ndabamenyesha yuko muri kino munsi amakamyo atwaye ibikoresho n'abasirikare arimo yambuka ku mupaka wa bunagana igikorwa nyirizina gihari kandi buri wese arimo areba ni ubusabane bukomeye hagati y'ingabo za yu pidi ndetse n'ingabo za emu 23 ziri muri ako karere ndetse n'ibice bitandukanye byaho zafashe ubwo busabane bamwe bakunze kubwibazaho cyane bibaza ikibajyanye mu butumwa bw'amahoro ko ari ugufata ibikwaka ibirwanisho ingabo za M23 ariko mu by'ukuri hakaba nk'uko twabashije kwegera no gukurikirana ibikorwa birimo kuhabera ni ibikorwa birimo misiyo ebyiri misiyo ya mbere hari amakuru makuru avuga yuko baje kwaka ibirwanisho ingabo za M23 zaba zarinjiye mu buryo butemewe zikinjira mu mutwe wa emutiyeni tiriri zivuye ku ruhande rwa UPDF uganda icyo gikorwa rero cyabanzirijwe n'ubusabane bwatumye abenshi bibaza uko ubwo busabane bumeze nyamara uko ukomeza kwinjira imbere bamwe mu basirikare ba emutiyeni 23 bagiye bagaragara yuko barimo kwamburwa unifomu bagahita bambikwa unifomu za emutiyeni ndetse bagahita basubizwa inyuma aho bagenzi ba, babo bahita babereka amakamyo ya gisirikare abapakira abasubiza mu gihugu cyabo cya uganda bavuyemo iki gikorwa rero kikaba mu by'ukuri by'umwihariko ari igikorwa bamwe mu batuye bunagana bishimiye cyane ndetse babona ko ari igikorwa cy'ingirakamaro cyane kuko uganda ifatwa nk'igihugu gishobora byangabikunda gutanga icyizere mu gihe cyaba ari igikorwa cyo kuvana ingabo zacyo mu bice bya bunagana ahafatwaga nkaho ari umujyi ukomeye w'ibirindiro bikomeye bya bya M23 amasaha buno tuvuganira havutse ikibazo gikomeye hagati y'abarwanyi ba M23 ku ruhande rw'u rwanda aho ubona nabo batangiye kuzinga ibikapu byabo no kwerekeza inzira ibacyura mu rwanda nyuma y'aho baboneye bagenzi babo bafatanya gurugamba ba, emu, ba updf bafashe ibyangombwa byabo bakazinga ibikapu bakerekeza igihugu cya uganda aho bakiriwe na bagenzi babo babinjiza mu makamyo abasubiza muri uganda ubwo rero abandi ikindi gitse kindi cya kabiri kirakomeje igoma aho kigiye kwiyunga n'ikindi gikose kindi cya East african community eh, peace kieping forces unity mu gihe aba ngaba ba updf bahise bagarukana na bagenzi babo bari barinjiye muri m 23 mu buryo butemewe n'amategeko nk'uko bamwe mu basirikare ba uganda bagerageje kubitangariza abanyamakuru baho ngaho ariko ikibazo noneho kirakemutse abasirikare ba upedefu uganda bari baragiye muri m emutiyeni nta bagihari barangije kwamburwa ibirwanisho ndetse no gusubizwa mu makamyo yabagaruye muri uganda sinzi niba ikibazo cyaba kigihari kugira ngo dukomeze tugenda turushaho guhererekana amakuru murakoze murakoze cyane nkurikije ibyo umaze kumbwira twakwibaza ngo ingabo za yu pide efu zageze zinjiye muri congo gute zahageze gute ese byagenze gute kugira ngo zigereyo ese kuvayo byagenze gute ni iki cyabaye ko twabonye iyo pdf iza rwose icibiti n'amaguru ni iki cyari kibaye cyari gitumye rwose ubona ko baje bari ku bwinshi kandi bafite misiyo bigabona ko nabo ibatunguye nyuma y'aho leta ya kongo itangarije y'uko m23 ihawe amasaha makeya kuba yarangije kuva mu birindiro byayo igashyira ibirwanisho hasi nyuma igasubira inyuma mu birindiro byayo bigafatwa na na East african community forces nyuma barangiza bakajyanwa saabyinyo barangiza kujya saabyinyo bateganyaga yuko indege zizabatwara bakajya gukorerwa sikiriningi aho bita manyema ibyo rero mu by'ukuri ku ngabo za yu hari hajemo ikibazo cy'urwikekwe cyane yuko mu masezerano bagiranye bari muri angola ubwo kabarebe yabwiye umukuru umuvugizi wa kongo akamubwira yuko inkunga ndende kandi nyinshi ya m 23 bayiherwa n'igihugu cya uganda cyane yuko abajenerali bakuru barimo makenga General kaberebe yivugiye neza yuko abayobozi ba updf bakuru baba mu gihugu cya uganda uganda nk'igihugu cyashakaga kwikuraho umusaraba byabaye ngombwa yuko batarindira iri tariki kuko bazi neza yuko nibamara gutanga ibirwanisho bagashyira amaboko hejuru bakajyanwa mu bigo aho bizaba hari abasirikare b'umuryango w'ibihugu bya afurika abasirikare bo muri sadek abasirikare bo muri eyase ndetse n'indorerezi zaba zivuye mu mahanga mugira iryo sikiriningi izaba ikozwe yu yatekerezaga yuko nibamara gusangamo abasirikare babo twibutse yuko bagombaga gusukira buri wese bakazajya bamubaza uko yinjiye muri m 23 igihugu yaraturutsemo iwabo abazaba ari abakongo bagasubizwa mu buzima busanzwe ariko abazagaragara yuko binjiye ari rdf y'u rwanda na updf y'uganda uganda ikabona yuko igihe kizaba kigeze yuko byayivurikiramo ikibazo gikomeye ndetse bigashobora kuba byakonona imibanire y'ibihugu byabo byombi cyane yuko amakuru ahari avuga yuko bumwe mu buyobozi bwa updf butigeze bumenya yuko hari abasirikare aba barwo baba barwana mu mutwe wa M23 byabaye ngombwa yuko uh, government ya uganda iyihita yohereza iriya gikosi kigizwe n'abasirikare bihumbi bitanu kugira ngo bajye gukora operation yo kwaka ibirwanisho abasirikare bayo ba, nyuma banasubizwe uganda kugira ngo igihe n'ikigera cyo guscreeninga m23 aba updf batazagaragara yuko barwanaga ku ruhande rwa m23 icyo gikorwa rero mu by'ukuri cyari kigamije kugira ngo leta ya uganda yitandukanye ku mugaragaro y'uko nta bikorwa ifite muri congo nta basirikare bayo bahungabanya umutekano wo mu karere kariya karimo imirwano ya m23 n'ingabo za congo murakoze cyane ariko hari amakuru menshi cyane avuga ko bagendeye ku matwiti muhungu wa museveni generale muhozi bivugwa ko izo ngabo zari muri makumyabiri na gatatu yaba ari we wazoherejeyo ukurikiranye amakuru uko yakurikiranye bimeze gute ese makuru iyo ari yo cyangwa se bimeze bite ikindi twakomeje kujya twumva cyangwa tubona twita za genero Muhozi umuhungu wa Museveni avuga ngo aradiyefu ifatanyije na yo ngo bagiye kurwanira hima cyangwa bagiye kubaka akarere k’abahima n'abatutsi byaba bishatse kuvuga icyo aho ngaho mu makuru mugumya kubona abaturage bo babyakiriye bate cyane cyane ko mu by'ukuri nimba koko nk'uko abantu bajya bivuga ko emu makumyabiri na gatatu ni bake cyane niba ari na benshi ntibarenze ibihumbi bibiri ariko tuba tubibyumvikana ko ari abenshi barimo nka mirongo irindwi ku ijana ari ingabo z'u rwanda ari aradiyefu n'abo ngabo ba yu bari barashyizwemo na muhozi wabyumvije gute abo babifata gute aho ngaho ukurikije neza uko ubusabane bwari buri ndetse n'umwuka wo gusabana no kumenyana n'uburyo ki bahoberanaga bamwe bahobera abandi abaturage batuye ku mupaka wabonagana byerekanaga yuko ubona abantu bantu bari basanzwe baziranye ntabwo ari ikintu buri wese yakibonaga wabonaga ko hari ubusabane bukomeye bw'abantu bari basanzwe n'ubundi baziranye byumvikane rero ko igihe kinini cyane general muhozi kuri twita ziwe za buri gihe avuga yuko ashyigikiye M23 ko ari bene wabo b'abatutsi e, kandi yuko buri wese uzatera m 23 e, updf ya uganda yiteguye guhangana nawe cyane yuko aba bantu nabo nubwo ari minorite bagomba ijwi ryabo kumvikana leta ya congo igomba kugirana imishyikirano n'izi za m23 ibyo nibyo byagiye bigaragara cyane kuri official twiters za generali muhozi bikaba bigaragara neza yuko e, izo ngabo za m23 nubwo uh, perezida Yoweri museveni yagaragaje neza yuko icyo gikorwa k'ingabo atazi uburyo kizinjiye muri congo akaba ari yo mpamvu yagize ubushake bwo kujya kuzaka ibirwanisho ku ruhande rw'abaturage bamwe ba bunagana bavuga yuko n'ubusanzwe umupaka wa bunagana wafashwe n'ingabo za uganda bamara kufata umupaka ugahabwa ugaha, ingabo za m23 abaturage babunagana ba basanzwe bihamiriza neza yuko ingabo za updf zagiye zigaragara keshi cyane zirwana inyuma y'inyeshyamba za m23 kuva rero uno munsi byagaragaye neza ko museveni agomba kuba ataramenye neza yuko ingabo za updf zaba zarinjiye ku butaka bwa congo zikarwana zirwana hamwe n'ingabo z'u rwanda mu mutwe wa m23 ibyo rero bikaba mu by'ukuri byerekanwa n'uburyo ki ingabo za updf zakiriwe n'ingabo za m23 bagakorana ubusabane bakabyina bakabyina ka mucerenge b ibyo bitangaha kunyenyekiwato ni ibigaragaza neza yuko bari baziranye nta cyatangaze rero no kuba bababwiye ngo batahe mu rudi nyuma jeshi la updf uganda ni rwo rurimi akensi rwakunze kumvikana bigaragara neza yuko bababwiraga ngo tuje kugira ngo musubire mu gisirikare cya updf muve muri zino nyeshyamba wabonaga uburyo ki bufungaga ibintu byabo basambura amahema basezerana kuri bagenzi babo ni ikigaragaza neza yuko uburyo ki bavuye muri updf bwari uburyo buzwi na leta ya uganda n'uburyo kibarwanaga muri M23 nabyo ni ibintu bizwi e, mu makuru yakunze guhabwa abaturage babunagana bamwe bemezaga yuko abasirikare b'abarwanyi ba m 23 n'ubundi baba mu makambi ayavuzwe kunzwe kuvugwa cyane ni nko mu makambi ya chaka tu aho bizwi neza ko abarwanyi benshi ba m 23 ariho n'ubundi bavuye cyane ko benshi bari bafiteyo n'imiryango yabo ubwo rero kuba emutiyeni tiriri ya yu uganda ivuye muri congo ni ikimenyetso abaturage babanagana bishimiye cyane cyane ko babona ko kiri mu bimwe bishobora gutuma amahoro n'umutekano bigaruka muri kariya karere ibi kandi bikaba mu by'ukuri byongera gushimangirwa E, na Twitter, e, General muhozi yashyizeho ubwo yayiyamaga cyane ingabo zo muri kenya avuga yuko yashobora gufata kenya mu gihe cy'ibyumweru bibiri kwingabo ingabo ziwe zikomeye cyane ibyo ngibyo niba mu byibuka neza byavugwaga yuko kenya ariyo yahawe kohereza ingabo ikaba ariyo ishinzwe ingabo zose zo muri East african community nyamara iryo soko rikaba ryari ryaragenewe igihugu cya uganda ubwo rero kuba isoko ryari ryaragenewe igihugu cya uganda nyuma amahanga akaza kuryambura uganda ni bimwe mu bintu byarakaje kandi bikanababaza generali muhozi wari wizeye neza yuko muri kongo afitemo igice cy'ingabo cya emutuwenti ibiri nyuma kandi bakaba bambuwe ubuyobozi bugahabwa igihugu cya kenya byamuteye umujinya n'uburakari bwo kwibasira igihugu cya kenya kuko hari ibyo yumvaga ko ari bizinesi yari agiye gukora muri kariya karere cyane yuko ibi ngibi byongeye kuza bishimangira neza yuko uko kubwira nabi ingabo za kenya n'igihugu cya kenya muri rusange generali muhozikenerugaba akaba yari azi neza ibyo yashyaga yokeje ni nayo mpamvu abaturage babonagana mu gihe babonye ingabo za yu zirimo zitandukanya na m23 bapakira ibyabo binjira mu makamyo asubira muri uganda byako byahise byerekana neza icyo iyo twita yo kwiyama igihugu cya kenya cyari kigiye kwivanga mu nyungu za uganda ifite muri emutiyeni tiriri bikaba byaragaragara yuko leta ya kenya yashoboraga guhita ivumbura neza yuko u iri inyuma ya m23 ariko iyo biza kuba kenya atariyo yahawe icyo kiraka kigahabwa uganda hari byinshi byari kuba bitari kugaragara nk'uko byagaragaye kuri uno munsi nimba nkumva neza uravuze uti biriya bihumbi bitanu byinjiye bya pdf byari bifite misiyo yo kujya kurekipera cyangwa kugarura aba eupedefu barwanaga muri emu makumyabiri na gatatu waba ushatse kumbwira ko ariyo mpamvu se yatumye rdf aradeyefu na makumyabiri na gatatu bari barageze iyo ngiyo za masesi hari ibice na bimwe batanze kubagaho nka za kirori rwe za gishisha cyangwa za kicanga ndetse n'ahandi hamwe na hamwe aho twabonye nahariya kibanza bahatanze byaba izo mpamvu kubera ko efegitifu noneho ya uganda haba hari igice cyavuyemo cyasubiye uganda noneho umubare wa aradiyafu makumyabiri na gatatu bagasigara ari bakeya bikaba byari byo byatumye se ibirindo bimwe na bimwe babita kuko hari ukuntu twabonye ko nko muri masisi hari ibirindiro batanze babiha izirangabo z'abarundi ku buryo butunguranye tukibaza ibyabaye kandi ibyo byose bikaba byarabaye nyuma y'aho ngabo zigira kumbi bingahe zinjiriye i ni iki mwabitubwiraho naho ngaho muri niki ubona byaratewe n'iki ese semuseveni yaba ari uhe mukino ubona yaba arimo cyane cyane ko nk'uko nakomeje kubivuga inti zikinjira aho naho nakosiga navuze niba mu 7 ataje gufasha rdef makumyabiri na gatatu aje kumena inshishi mu isupu avanemo abo bahungu biwe kuko twari tubizi ko bahari ibimenyetso byaragaragara kubera ko hari abapfaga ku rugamba ibyangombwa bikaboneka n'ubwo ubona ko yo yirinze kujya ibivugaho cyane ari naho twibaza ngo ese kongo yaba yaraganirije iki mu seveni ari naho twanagarutse ngo ni iki Museveni yabwiwe cyatumye avanamo ingabo ze ku ngufu kubera ko atarabizi ibyo nta wabyemera kuko uriya muhungu umuhozi binjira uyu ni umunsi bafashe bunagana amavidewo afite ya pdf yaririmo ikindi nakongera kukubaza nanone twabonye ko pdf itigeri bunagana batahise binjira bamaze hafi iminsi itatu banegosiyetinga harimo imishyikirano kandi koko bigaragaza ko harimo ikibazo gikomeye kugeza ubwo mu ijoro ari bwo baje kwemererwa kwinjira bigaragara ko harimo ibintu batarimo bumvikanaho nk'uko wahoze ubivuguti yari misiyo ije kandi uzi kuba yahungabanya ziriya ngabo zitari makumyabiri na gatatu ariko twese tuzi ko ari aradiyefu nayo PDF bari inyuma kuko bari abari makumyabiri na gatatu ba makenga uko bavuye na Kivari barazwi cyangwa mu rwanda ni batayo nkeya cyane urebye amezi icyenda bamaze barwana bakagombye kuba baranashize ibyo byo turabizi natwe mu gusubiza ikibazo cyawe nagira ngo tubanze turebe mbere yaho umutekano wari wifashe ute mu gihe bari bamaze gutanga iritimatumu ku mpande zombi ndetse no mu gihe harimo hawihwishwa yuko ingabo zo muri east african community bamwe bari batangiye gukeka yuko zaba mu by'ukuri zitagishoboye kurangiza inshingano zahawe ndetse bamwe bakavuga yuko bari batangiye kuzikeka yuko zikorana na m23 ibyo byabaye ngombwa yuko kongo yiyambaza ingabo z'amahanga cyane ingabo ziva muri sadeke aho bateganyaga yuko arizo zajya hagati y'aba barwanyi ndetse zikaka n'ibirwanisho izi ngabo za m23 bikaba byaravugwaga yuko mu gihe igikorwa nk'icyo ngicyo cyaramuka cyinjiyemo sadeke uganda ikaba yaragombaga gutakarizwa ikizere yari ifite mu karere ndetse nka perezida yuweli Kaguta seveni wari uzwi nk'umuhuza ushakira bino bihugu by'akarere e umuti w'ibibazo akaba yari kugaragara nk'umufatanyacyaha ku ruhande rwa emutiyeni 23 byagombaga guhita bimwononera izina ni muri ubwo buryo muzehe akoresheje diporomasi asanzwe azi yo hejuru yagiriwe inama y'uko agomba kugaragaza pozishoni yahagazemo icyo kikaba ikihutirwaga kwa ari abaza interigesi ziwe niba ingabo koko za yu ziri muri m 23 cyane ko byari bigumwe igihe kinini cyane kugumwa gutungo hagatoki ibyo rero byabaye ngombwa yuko ayohereza ingabo ibihumbi bitanu ingabo zikaba zarimo igice kizaba gikomeza kugira ngo bajye muri east african community Peacekeeping forces n'abandi bagombaga kwaka ibirwanisho aba yu pediyefu basangwa muri biriya bice bikontororwa na emutiyeni 23 icyo gikorwa rero cyo kwaka ibirwanisho kikaba mu by'ukuri kitarajemo kitagize ibibazo na bimwe gitera kuko babategetse yuko basarendinga ni ukuvuga ngo babategetse yuko bashyira ibirwanisho hasi nyuma bakambara uniformu za updf kandi babashyiraho koridoru yo bagombaga kunyuraho aho bari bategerejwe mu makamyo yabashubije e, mu gihugu cya uganda binjiriye ku mupaka wa bunagana icyo kibazo rero bikaba mu by'ukuri bamwe mu bayobozi ba updf bari abayobozi bakomeye ba m ba 23 nyuma yaho bamajije gutandukana na m23 yavuye mu rwanda byabaye ngombwa yuko abasirikare batakaza morale ku buryo nabo ba, ba rdf bamwe batangiye kuboneka bashyira ibirwanisho hasi bagafata inzira berekeza mu birunga aho banyuze basubira mu gihugu cy'u rwanda ibyo rero bikavuga yuko muri makeya ikibazo cy'ingabo za updf bari bitabiriye misiyo yo kuvana bagenzi babo mu ngabo za emu2w3 kuko byagaragaraga yuko bakomeje guteza raporo mbi cyane mu gihugu cya uganda cyo cyagaragaraga nk'aho icyo kibazo cy'abarwanyi ba m2w3 ntacyo baba bakiziho kuba rero igikorwa nk'icyo nkicyo carabaye mu bice bimwe hagati ya masisi na rucuro ingabo zimwe za mutwentthiri zatakaje kontoroli z'hantu za, henshi cyane mirongo irindwi ku ijana bayoboraga kubera yuko urugamba rwarirujemo ibibazo kandi inzira zibyaye amahari bikaba bitari byoroshye kubona ravitayoma e, itanyuze mu ruhande rwa bunagana cyane yuko already abarwanyi ba m23 bari basigaye ntabwo bari bagishoboye kuba barwana nyuma y'aho bagenzi babo baviriyemo ni ikibazo gikomeye cyane ko kugeza n'uno munsi abarwanyi ba m23 mu by'ukuri birimo biragaragara neza yuko barimo batakaza ubure ubuce hafi ya bwose bayoboraga nyuma y'aho m23 ya uganda ya pdf iyitandukanyije n'aba barwanyi ba emutiyeni tiriri ibisabwe na leta ya kongo kuko byakunze kugaragara kenshi yuko kariya karere emutiyeni tiriri yakonoraga uvanyemo umusada wabonaga uturutse mu gihugu cy'u rwanda ubushobozi bwinshi cyane n'abarwanyi bakomeye abashobora kuyobora urugamba ibyo bita high command bavuga mu gihugu cya uganda rugamba rero rukaba rwahinduye isura aho abantu bibaza niba m23 igikomeza kurwana ese abarwanyi bayo nyuma y'aho updf ivaniyemo abarwanyi babo ikibazo cya m23 bizagenda bite ibyo bigaragarira mu gutakaza morale no kuba bamwe mu basirikare ba updf ba rwanda defense force rdf ubona yuko barimo bavanamo uniformu bakagerageza kwihindura abaturage basanzwe abafashwe bagashyikirizwa ingabo za faride biragaragara neza yuko batagifite morali yo gukomeza urugamba nyuma y'aho bagenzi babo ba yu pi bitandukanyije na emutiyeni 23 bakemera gusubira mu gihugu cya uganda bamwe mu basirikare ba ara bagaragaye nabo bafunga imizigo yabo ubona batangiye gucika intege bigaragara yuko batagishoboye kurwana cyane yuko abakamandi ngofu isasi babo bashize amaboko hejuru abandi bagahitamo kusubira inzira yabo ndende bagana mu rwanda aho baturutse rero amakuru menshi ubona abaturage benshi bari mu makambi mu bigo by'abihayeimana mu mashuri ku ruhande rwa bunagana bashimye cyane ingabo za UPDF bazikomera amashi e, ubwo wabonaga bishimye cyane ubwo bari bamaje gucura M23 ku ruhande rwa UPDF bizera neza nta gushidikanya yuko amahoro n'umutekano muri kare karere waba wagarutse bagasubira mu gihugu cyabo cyane ko bamaze igihe kinini cyane bakeneye guhinga mu gusubira mu masambu yabo no kugira ngo bakomeze ku bungabunga umutekano ariko basubiye mu karere k'iwabo ibyumvaga buri wese avuga ati yaba intambara yarirangiye nabura amahoro n'umutekano bikagaruka turambiwe cyane guhora twirukanka turambiwe guhora duterwa turambiwe guhoza akarago ku mutwe inyota y'uko amagihugu cyacu cyagira amahoro turayikeneye uganda nidufashe amahoro mu karere aboneke wumvaga ari byo biri ku minwa y'abaturage bavanywe mu byabo nino ntambara cyane ko imaze imyaka myinshi cyane icyizere kikaba gihari yuko nyuma y'uko uganda ivanye abasirikare bayo amahoro muri kariya karere na Masisi bamwe barangije kubona ko bishoboka ko M23 itagishoboye kurwana mu gusoza ngira ngo dusoreze kw'iki kibazo muri aka kanya ni ukuvuga ko mu by'ukuri aradiyefu isigaye mu rugamba yonyine n'abakeya ba emu makumyabiri na gatatu usibye na baleya nabo bahoze muri aradiyefu ni aradiyefu mu yindi so ni ukuvuga ko muri makeya aradiyefu isigaye mu kibanza yonyine ari nayo mpamvu tubona ko irimo gukora ibintu bidasobanutse batanga imigi ni batanga lokaiti zimwe na zimwe nka za kicanga zakishishe hose bigaragara ko mubykbobtaziikuikiay utaboa uburyobrwaa mu bbiliya bice nimba ufasha buvuye kuri side ya uganda hariya nimba uganda itifaardf yaigiye kwinjira mu kibazo gikomeye cyane wavuga ko museveni yaba yashyize ari uko bigenze umuntu yavuga ko museveni yaba yashyize kagame mu kaga gakomeye atazivanamo mu gusoza nagira ngo ari icyo kibazo cyose usoza mu by'ukuri hariho ikibazo kimwe abantu benshi cyane hano ku mupaka wa bunagana bakunze kwibonera ubwabo ni umubare w'abasirikare ba aradiyefu bashyize intwaro ku bitugu bakazinga amahema ndetse mabaga yabo bagafata inzira berekeza mu rwanda bigaragara neza yuko ku rundi ruhande impamvu yo kurwana n'abasirikare ba Congo faridese icyizere na morali baragenda barushaho kubitakaza uko bwize n'uko bukeye cyane ko amakuru amwe agaragara nyuma y'aho byagaragariye yuko yu pidi yari ifite morale yo gucyura abasirikare bayo bari muri m23 abasirikare ba aradiyeni m23 bagaragaye nk'abaguriweho urusyo kuko wabonaga benshi malariya yo kurwana yongeye gutakara ndetse ababibonye banabikurikiranye bibajije yuko intambara ku ruhande rwa bunagana isa naho irangiye cyane ko igihe kinini cyane iyo updf yabaga itinjiye muri urwo rugamba m mtwesiri ubwayo ntacyo yashoboraga kwikoza ku rugamba ariko uhereye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane henshi mu mu turere twayoborwaga na m twentitiri turagaragara neza yuko dusigaye turi vide ndetse bamwe mu ba aradiyefu bagaragaye mu by'ukuri bahunga kibuno mpamaguru nyuma y'aho abasirikare ba yupidiyefu basubiriye muri uganda bamwe bakaba babona nyuma yo gusubira muri uganda ntago byarangiriye aho ngaho kuko ubona ingabo zimwe nka batayo imwe ihagaze ku ruhande rwa bunagana n'ubu ngubu tuvuganira ano makuru ntabwo bari bahava bamwe mu makuru twabashije kumenya nuko ingabo za yu zatanze gasopo zihanangiriza iza aradiyefu yuko buri wese uzagerageza guhungira muri uganda bazamurasa sa ntampuwe iyo oda ikaba ivugwa yuko yaranyije gutangwa mu buyobozi bwa radiyefu kugira ngo batazageza igihugu cya uganda mu kangaratete mu gihe Kongo yaba ikurikiranye abarwanyi ku butaka bw'aho baturutse rdf yihanangirijwe kudakoresha ubutaka bwa uganda mu kuvogera ubusugire bw'igihugu cyabo kandi bahabwa oda y'uko buri murwanyi wese wa rdf nyuma y'aho bavaniyemo abasirikare babo ba UPDF mu gihe cyose haramuka hari ikibazo kibaye ko bakurikiranwa aho baturutse abasirikare ba rdf m23 bumvishije bihanangirizwa yuko batakoresha ubutaka bwa kongo nk'ubutaka bwo guhungiraho ngo kongo ibe yagaragara yuko ikurikiranye abasirikare bayo baba bahungiye ku gihugu cya uganda icyo rero by'umwihariko kikaba ari ikibazo gikomeye cy'uko abasirikare ba aradiyefu batakaye bakomeje gutakaza morare cyane y'uko leta ya uganda yabihanangirije yivuye inyuma yuko batazigira bakoresha iyi bwabwo mu gusubira inyuma mu gihe baza ba n'ibitero bya n'ibitero bya community force ndetse na SADC bagomba ku, ku, kora, bagasubira korakabgose ibishoboka byose subida mu rwanda buri musirikare wese uzagerageza gusubira. mu butaka bwa bwa uganda ahungiraho mu gihe bazaba batubahirije amasezerano bagiranye azafatwa nk'umusirikare wese winjiye ku butaka ku buryo butemewe n'amategeko uganda ikaba yumvikanye ibihanangiriza ko yiteguye kurengera ubusugire bwayo mu gihe rdf yaba ihungiye mu gihe m23 yabihungiye ku butaka bwa uganda rdf ntizigera ibihanganira habe n'agatoya icyo kibazo rero kikaba mu by'ukuri ari ugutsindwa gukomeye ndetse benshi mu baturage babonagana babyishimiye cyane ubwo bakataga ba amashami y'ibiti bagashyira mu nzira nk'ikimenyetso cyerekana yuko bishimiye igikorwa cya updf cyo kwitandukanya na m ndetse no gukora ibishoboka byose bakagaragaza yuko banyotewe n'amahoro kugaruka mu karere ibyo rero ku rundi ruhande rwa aradiyefu akaba ari inkuru bakiriye nabi cyane cyane yuko nta morari bagifite ku mpande zombi ubona ahantu hose uburyo batemberaga bajya mu baturage babahumuriza babigisha urabona uburyo bagendaga kominiti polisingi zakorwaga nta morari igihari bamwe mu ba sirikare ba RDF byagaragaye muri uno mugoroba abanyuma barimo basohoka aho bari bari usa naho ubona ko nta morari bafite berekeza mu gihugu cy'u rwanda ku buryo icyizere cy'uko bakongera kwisuganya bakongera gukora intambara nta bikoresho nta bakapu nta ravita bakura mu gihugu cya uganda ibyo bikaba nta cyizere bitanga ubwo rero igihe twatangarizaga makuru wabonaga umujyi wabonagana urimo abaturage benshi bavuye mu bavuye mu byabo kubera intambara ubona bose barimo bitegura yuko igihe ari iki ngiki cy'uko bagomba gusubira mu karere kabo aho baturutse mu gihe y'ipideyefu uganda yaba irangije gukura abasirikare bayo icyizere cyo mu baturage wabonaga morare ari yose bumva yuko bamwe wabonaga rwose bishimye babyina bakora indirimbo zo gushimira yu ko itanze amahoro kandi ikaba ari naryo ribaye ikimenyetso cy'uko amahoro mu karere bari banyotewe imyaka isaga makumyabiri ko noneho amahoro yaba agarutse